warambajije ngo ese ababyeyi bari bahari mu byukuri nabitaga ko ntabahari kuko papa we yari yarapfuye windabizi ariko mama yari yaragiye kera ntabwo munsi guhera ku myaka 3 ati ko kuracyabaho ati rero naragusize nzi ko ndaza kukongera kugutwara ati ntabwo byashobotse ati kandi urabizi ko no kuri bene wanyu basko na basogokuru bawe batari bashobotse niyo mpamvu ntagarutse mwana wanjye mbabarire ntabwo rwose nabigeze mu ruhare ndavuga niko ko mama icyo nashakaga nukugira ngo nkumbe imyaka ingahe mfite 45 ubwo se imana yacu rwose 43 biraga yuko n'umwana yasize akiriho wi mfura nibura atakiriho imana ishimwe cyane ubu tuvugana mama wawe waramubonye mu myaka 43 twaravuganye sindamo namase kumase ariko twaravuganye yarabacanze yarabakaranze kugera mu nzi imana hagera uko nabaye muraka bahaguruka dusenga n'ejo bundi narahaguruka aha ndabasoje mwebwe mwese mukurikira Inzahuke TV inshuti muri umuryango mugari nkunda nishimira umuntu wese wumva ururimi rw'ikinyarwanda ahari hose yumve ko tumuhaye ikaze East Africa yose abari muri Amerika mbese diaspora yose ndayishuje n'abaturanyi ndabasoje mu izina rya Yesu Kristo amen amahoro y'Imana akomeze abe muri mwe kandi witeka abe mu ruhande rwanyu rero ni Inzahuke TV mbashimiye ibitekerezo byanyu mbona muri comment munyereka urukundo ndabizi neza ko munkunda yese bahumugisha uyu mwanya wa none rero imbere ya kamera yacu hari umutumirwa amaso ntabwo ari aya ngaya hari abantu benshi bagiye bamukurikira uyu munsi noneho nongenda mugarura cyane ko nabonye muri kometi munsi bati uzongera umugarure uzongera umugarure ndumva rero wenda ku bantu bataramubona amaso araya ari ubwa mbere ndagira ngo abanze asenge namara gusenga dukomeze n'izindi gahunda aza kutubwira n'amazina yewe karibu no gusenga amen uwiteka data twese uri mu ijuru twongeye kugushimira tugushimira uyu mwanya data nyaguhora ku ngoma ni umwanya mwiza ni umwanya w'umugisha kuko data nyiringabo tugiye kuvuga gukomera kwawe tugiye kuvuga data nyiringabo imirimo myiza wadukoreye turakwinginze data wa twese uri mu ijuru ubane natwe muri aka kanya utuyobore data nyaguhora ku ngoma umwuka wera wawe ube kuri twebwe data nyiringabo utange umugisha kubakunze ibinzahuke utange umugisha ku banyarwanda utanga umugisha data nyiringabo kubari hanze y'u Rwanda wa diaspora n'abandi mwami nyaguhora ku ngoma nuko rukomeza ubane natwe tugusabye twizeye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen amazina amazina yanjye ni Simbizi Said umuvugabutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ndi umugabo wubatse mfite abana n'umugore ibisigaye Imana iduhana umugisha kuri Imana yakugiriye neza amen yangiriye neza ntacyo mishinja amen misi yari ibaye myinshi bese ko nanone atari cyane amakuru y'imisi myinshi umva ndashima Imana nshima Imana kubw'abantu badukurikiye kuri cya kiganiro nagiye kubona mbona umunsi umwe abantu barimo baragenda batumbagira ariko ni ukuri hari abantu bafite urukundo ni narwo nari ngarutse kuvuga turagaruka ku bantu bafite urukundo tugaruke no ku bantu bataye urukundo batakigira urukundo mu mitima yabo ese bibiliya ivuga iki ku rukundo ni ukuri nabibonye abantu rwose Burundi Tanzania Uganda bavuga ati mama pastel hari wavuze ati rwose ariko nabo bantu baba batumiye tujye tubavuga neza uwo muntu ndamusuhuje mu izina rya Yesu yatweretse urukundo pe Imana ibaho umugisha mwinshi cyane abantu bakomeza gukurikira Inzahuke ni umugisha kuri twebwe mba numva ibyiza bya hano ku Inzahuke tugomba kubisangira byose bikatubera byiza tukagaburira ubugingo kuko iyo ubugingo ari ubuzima n'umubiri inshuro nyinshi nabwo bigenda neza mu buryo bw'umubiri yego karibu karibu amen reka rero dusome ijambo ry'Imana yego dusome Abatesalonike ba mbere 5 umurongo wa 8 ari nijoro ariko twebweho amena ubwo turi abamanywa twirinda ibisindisha twambaye kwizera n'urukundo rwa rukundo nashatse kutuvuga rwa rukundo ese koko hari abantu bakigira urukundo
ariko Imana ishimwe ko hari abantu bakigira urukundo abakurikira Nzahuke TV narababonye n'ukuri Yesu we hari abantu bafite urukundo umugabo bitagere yaragiye aravuga ngo ninge muhanuzi ngenyine usigaye Imana iramubwira ngo ceceka nanye yavuga se ngo ninge we ngenyine ugira urukundo nasanze hari abantu bafite urukundo ngo haracyari ibihumbi birindwi bitigeze bepfukamira bayari Imana ishimwe cyane rero ko hari abantu bagifite urukundo barahari kandi barahari nihereyeho turahari wowe nawe wihereyeho amen Imana ishimwe cyane n'ukuri rwose wa mama we rwose ndagushimira pe shimira n'Imana yakuremye kuko urabona kugiye kuko Bibiliya iravuga ngo umuntu wicisha bugufi ingororano ye ni ubukire ni cyubahiro ni ubugingo n'ukuri Imana iguha ibyo bintu kubera ko wicisha bugufi ugira urukundo pe amen ariko umuririmbyi niwe wuzuye umwuka wera aririmba avuga ngo niyo ngo nagira navuga indimi nyinshi yego nkagira amafaranga menshi nkagira ubutunzi bwinshi mbese nkagira ibintu bigiye biherereye ahantu haba hazwi haba hatazi ngo nta rukundo mfite nta rukundo nta kintu byaba bimaze nta kintu byaba bimaze cyane yuko n'Imana yaradukunze iravuga ati mbese nk'ubu ko nkunze umwana w'umuntu ni iki nakora Imana ngibaza mu bizima ati ashukida ntago dushobora kujya gucungura ntago dushobora Imana irangije imanuka mu bamarayika abamarayika ati ntidushobora ntago twajya gucungura umuntu haleluya Imana ijya mu bizima bine iravuga ati mbese mwabizima bine ninde wajya gucungura umuntu umuntu uko numva mukunda umuntu uko numva mwitayeho Imana ishimwe ninde uri bujye gucungura umwana w'umuntu umwana w'umuntu uravuga ati ibyo ntabwo twabishobora ariko Yesu ariko Yesu ariko Yesu haleluya amen Imana yacu ishimwe uriya ni intwari ku musaraba i Golgota yabaye intwari Imana ishimwe cyane haleluya kandi tukivuga ku rukundo ni ku rukundo urwo rukundo ni rwo rwatumye Imana itanga umwana wayo itanga umwana wayo w'ikinege ukunda cyane sage ndakubaza ubu ngubu tuvuge ko ufite akana kamwe umuntu akaza akakubwira ati ako kana kawe wakampaye ayiwe reka nkubwise ukuri nigeze kurota ndota umwana wanjye ngo atebera mucyo ariko nahise nkangukira hejuru ubwo mu izina rya Yesu ubwo baburanyica ndavuga nti oya data oya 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 kandi koko Imana ntiyatubabaza Ima umwana wanjye Imana yaramurinze n'ukuri Imana irangije itanga umwana wayo w'ikinege ariko kugira ngo umwizera wese atarimbuka ngo kandi ahabwe ubugingo buharaho Imana Imana yagize gute yabikoreye yashakaga ibundi inzozi z'Imana nuko tuzabana mu ijuru yego nuko tuzimana ingoma na Kristo nuko tuzaba turi kwiramya tuvuga ngo manurera bizima n'abakuru n'abakerobi n'abaserafi dufatikanye tuvuga ngo manurera mbese inzozi z'Imana nuko tuzabana nayo akarabata Imana ishimwe cyane rero twari tugisoma abantu rero badukurikiye bifurije ko twazabana n'Imana mu bwami bwo mwiza none nta kindi bisaba ni gukunda Imana no gukunda Imana no kwikiranukira ubwo ni ukuvana ibigahwa mu bishimwe yego Imana ishimwe cyane ngo n'urukundo nk'icyuma gikingira igituza nabo twa tukivuga abantu bagira urukundo mu minsi yashize aha ubushize narakubwiye warambaje ngo ese ababyeyi bari bahari mu byukuri nabitaga ko ntabahari kuko papa we yari yarapfuye w'indabizi ariko mama yari yaragiye kera ntabwo munzi guhera ku myaka itatu urumva ariko Imana igira neza Imana tujya tuvuga kwari Imana ivuga bikaba yategeka bigakomera kwari Imana igira neza bakunze ibinzahuke Imana nibagirire neza kubera ko muracyafite urukundo nimukomeze mukurikira ino cyano n'ukuri kureba gusa ibyo ni urukundo amen kuba warebye gusa hari umusanzu wawe utanze Imana yacu ishimwe cyane rero hari umuntu yaratuye ngo atuye mu mutara ntabwo turabonana amaso ku maso hari nanone mwene wacu wo kwa mama wacu ariko nawe ntituziranye nawe yitwa Rufredi nawe atuye aho ngaho mu mutara noneho nari naramuhamagaye nahungira ko ari wowe numva ngo wabanye na mama nta foto ye waba warasigaranye niburi yimpe nzajye nyigendana cyangwa nyimanike mu nzu
nibura nzatuye mvuga ngo mfite mama ariko Imana ibyo yibwira kutugirira ni ahubwo ni ibyiza gusa Imana ishimwe cyane amen bakunze ibinzahuke ibyo Imana yibwira kubagirira si bibi ahubwo ni ibyiza gusa nimukomere ku Mana yanyu muyikunde muzatabarwa amen Imana ishimwe cyane umutima n'ukuri umukiranutsi azabishwaho no kwizera nitwizera Imana yacu Imana ishimwe cyane nuko uwo muntu arambira terekada nta foto yewe kwa kundi bagiye vuga ngo nta foto nta cyabaye nubwo nta uhari koko haleluya amen ndanyira namubaze se mubana be ntabwo bambira amazina yabo nibura amazina yombi nkasacinga kuri Facebook ko nge nkundi mbuga nkoranyambaga nkazareba nibura uwitwa ayo mazina ubwo nkamwita mu muna wanyu agiye kumbona ntambonera izina rimwe atereka da abantu basigaye bitiranwa n'ubwo usangaye twimana Esther wajyarana ugasanga Esther bose bari ariko ibyo sibyo sinabitekerezaga nkasacinga reberaho Patricia kuri Facebook nkasanga ntari baho umukecuru ntambuga nkoranyambaga koresha ariko Imana nyine igira neza iragenda itugari ku mutima w'ahantu yicaye mu gihugu cya Marawi ahitabona umuntu bari baturanye kwa kundi ngo muri Kigali nyine ushobora guturana n'umuntu ati ko namenye ko uri umunyarwanda uvugana n'abantu bo mu Rwanda ntabwo wamenyera ko nanjye mfite bene wacu bo mu Rwanda harimo umuntu bita Rufredi na bakayitane simbizwe ntiyantekerezaga kubera ko yansize kera ati none ukabamenyera nk'ababaza makuru warapfuye yumvaga ko nta kibaho narapfuye nyine amena noneho uwo muntu ahita ahamagara umuntu mwene wabo uba nyine mu mutara arangije kumuhamagara wa wundi ahamagara Rufredi ahamagaye Rufredi kuko uwo muntu ni umuntu w'umunyabuzima mbese ni umuntu uzwaho ngaho araperereza Rufredi aramubona Rufredi nta kindi yese amubwira ati hari n'umwana we numvishe ngo uba muri Kigali umurokore yitwa Simbizi Saidi uwo umubwire ko ni umwana wahari aragenda wa muntu ahita yoheza kuri WhatsApp nyine voice ko arambwira ati n'umwana wawe arahari ati witwa nde ati yitwa Simbizi ati Simbizi ubona se mfite imyaka 3 usubwa aracyariho ngaho mubwire yohereze ifoto murebe mba nari ni ifoto mba ndayohereje urumva urukundo amena ndangije kohereza ifoto ayirebye ati yeba ati si n'umwana wanyu ngana gutya ese koko ndeba ni wese atoya atabara abateka mutwe nambwire mama uko bamwita ambwire basaza banje mbese ambwire abantu tuvukana numve koko ko ari umwana wanjye ubwo mba ndi irondoye mba ndamubwiye banye gukuru baba barayazi ndamubwira basaza be abantu benshi mba ndamubwiye ati yoho ati mwana wanjye ati koko uracyahita yohereza nimero ati koko uracyariho atakiriza nimero umvugishe tuzajya tuvugana nubwo netiwaka nyine abari ibibazo ariko dutangira kuvugana ati koko se mwana wanjye ati koko uracyabaho ati rero naragusize nzi ko ndaza kukongera kugutwara ati ntabwo byashobotse ati kandi urabizi ko no kuri bene wanyu basko na basogokuru bawe batari bashobotse niyo mpamvu ntagarutse mwana wanjye mbabarire ntabwo rwose nabigeze mu ruhare ndavuga niko ko mama icyo nashakaga nukugira ngo nkumve imyaka ingahe mfite 45 ubwo se Imana yacu rumva 43 biraga yuko n'umwana yasize akiriho wimfura nibura atakiriho Imana ishimwe cyane ubu tuvugana mama wawe waramubonye mu myaka 43 ubwo rero twaravuganye sindamona amaso ku maso ariko twaravuganye Imana ishimwe cyane. Umeze ute kuba mwaravuga. Oyo numva nezerewe numva nishimye ubwo yamwe nohereza andi mafoto nohereza amafoto ya madamu arishima ati yo ati mwana wanjye ati no gutanga ishimwe ndaje gutanga ishimwe mu rusengero kubwo Imana yadukunze n'ukuri kongera ikaduhuza mwana wanjye nta bidashoboka ubwo tubonanye tukaba tuvuganye uwo numvishije ijwi nawe umvishije ijwi ryanjye n'ukuri tuzabonana n'amaso ku maso Imana ishimwe cyane. None rugupanga gute kugira ngo muzahure nyine Imana uko Imana izabigena niyibizi yatumye tubona nubwo izemera ko duhura uvuga ngo itanga uburyo kuri wowe natanga uburyo kugira ngo mubashe guhura cyane rwose Imana ibikorere kwiyubahisha amen urumva Imana yacu idakomeye twari tukivuga ku rukundo uwo mu mama rero buriya abantu tubayeho turi magirirane haleluya Yakobo 5:16 ngo mwaturane ibyaha byanyu kugira ngo mukizwe
tuhasome reka tuhasome Yakobo 5:16 kugira ngo tuze tukuvuga ijambo ry'Imana neza. Yakobo 5:16 twageze ngo mwaturirane ibyaha byanyu kandi musabirane, niko kajambo nashakaga. Yesu ashimwe cyane. Buriya abantu dukwiye gusabirana kuko Imana yacu ari urukundo. Buriya umukire yagirira neza umukene, umukire nawe hari icyo yamusabira. Amen. Kandi iryo sengesho rikagenda rikagera mu ijuru. Amen. Ngo musabirane ngo kugira ngo mukizwe. Gusenga k'umukiranutse kugira umumaro mwinshi iyo asenganye umwete. Amen. Uwo mumama rero nawe ahita ambwira ati rwose numvishe kuri umurokore, nahise mwohereza na cya kiganiro nawe yaragikurikiye. None ati nabibonye kuri umurokore, nakubonye rwose uri umurokore, none rero nanjye mfite icyifuzo. Umugabo wanjye ararwaye, aba muri Canada, none rero arwaye imitsi. Bamuhaye amezi 6 kudasubira mu kazi, bagiye no kumubaga kubera iyo mitsi. Ndavuga nti ariko uziko dufite Imana ikiza, dufite Imana igira neza. Niba yaratanze umwana wayo w'ikinege izabura icyo kuzana n'ibindi byose. Wowe gira kwizera, ayo mezi 6 tuyakureho mu izina rya Yesu. Ntabwo ari bubagwe, ari bukire mu izina rya Yesu. Gusa icyo ngusabye, no mazi y'akazuyazi ukajya uyafata n'agatambaro ukajya umubwira agakoza hahandi akavuga ati mu izina rya Yesu, ubwo nawe akagira kwizera ari buze gukira. Amen. Ubwo nawe twaramenyanye, hari umumaro yamariye, nanjye hari umumaro ngiye kumumarira nkoreshejwe n'Imana. Imana ishimwe cyane. Aragenda akajya afata ka gatambaro, ubwo ndavuga umugabo we agenda akoza ati mu izina rya Yesu. Oya, ntabwo ari umugabo wa mama wawe, umugabo wa wawe undi wahuje na mama wawe, wawundi waguhuje na mama wawe, ubanye gatare. Amen. Ariko ejo bundi yarambwiye ati ya mezi 6 ntabwo akibaye, ati kuko umugabo yakize bamubwiye ko agomba gusubira no mu kazi. Imana yacu ishimwe cyane. Dufite Imana ikomeye. Imana ibasha gukora ibirenze ibyo twebwe, ibirenze cyane ibyo twibwira. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Imana yacu irakomeye. Haleluya. Amen. Twari tukivuga Imana. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Amen. Imana yacu impuje na mama ndi umusaza. Ariko mana, Imana yacu irakomeye. Ni ukuri. Imana ni umukozi w'umuhanga. Ni ukuri. Dukomeze dusome ahandi, ntabwo twe twarangiza ngo twambaye kwizera n'urukundo rukingira igituza, kandi twambaye ibyiringiro byo kuzabona agakiza nk'ingofero. Umukristo agomba kugira ibyiringiro. Amen. Ugomba kugira ibyiringiro yuko uzatabarwa. Ugomba kugira ibyiringiro niba nta mwana kuzabona umwana, kuko Imana yacu ni urukundo. Turimo turavuga ku rukundo. Amen. Ukagira kwihangana, umumama akagira kwihangana, umukobwa akagira kwihangana, umupapa akagira kwihangana. Imana yacu ishimwe cyane. Abaroma 5:5 ngo kwihangana bitera kunesha ibitugerageza. Uko kunesha kugatera ibyiringiro. Bene ibyo byiringiro ntibikoze isoni. Tugomba kugira ibyiringiro kuko tuzabona Imana. Haleluya. Imana yacu ishimwe cyane. Ariko agakiza tukakambara. Imana yacu ishimwe. Nihagira umuntu utunyaga agakiza, ibisindisha byere kudukura mu gakiza, irirari dufite byere kudukura mu gakiza, kuko dufite Imana ikomeye. Imana ishimwe cyane. Amen. Ubushize nakubwiye umuntu twari turimo dusengera, harya warabyumvishe, umuntu wabuze urubyaro, mama yarababaye, yarababaye, inda zirindwi zari zimaze kuvamo, ubwo urumva ntabwo yarababaye. Nagira ngo nkomeze abantu bakunzahuke. Niba hari umuntu wari ufite ikigeragezo cy'urubyaro, niba hari umuntu wari ufite ikigeragezo cy'indwara, niba hari umuntu wari ufite n'ikindi kigeragezo kimuhangayikishije umutima, nahagurukane kwizera. Imana yacu irashoboye. Ni ukuri, nasenga Imana. Amen. Urabasengera abo bantu marije kuvuga. Imana ishimwe cyane. Turi bubasengere. Amen. Kandi imirimo n'ibitangaza bigiye kwiyerekana mu izina rya Yesu. Imana igiye kwiyerekana, yerekane imbaraga zayo, yerekane ko ari Imana ikomeye. Haleluya. Amen. Uwo muntu bamwita wenda amazina ye ariko kwatanyemereye, wenda reka ndeke kubivuga. Aya mazina ntuyavuge. Ntabwo ndibo yavuge. Amen. Arambwira ati mwene data, ikigeragezo kubura urubyaro birakomeye. Ndamubwira singe utanga urubyaro, utanga urubyaro ari mu ijuru. Kandi Imana irema abana iracyarema. Mu nda y'umugore haracyarema abandi. Reka dusenge.
ntambwira reka dusenge mwamurasenze na arambira ati fata nimero zanje yandika avuga ati kifuza urubyaro aragenda ubwo no aragenda nanye ndagenda nkomeza gusenga nge rero iyo ndi gusengera umuntu ndamukurikirana fata nimero ze amukurikirana bimeze gute byitwaye bite nkakomeza natura amazina ye mvuga niko nsengera abantu amena imana rero ikambashisha ikankoresha ntabwo ari ngewe ni uwiteka haleluya imana yacisha imwe cyane muhamagara ye ubundi yagiye kwa muganga none arambira ati koko umugore wanjye indebye ariko nabonye yatangiye kuremba namubwira nti ko kuremba ni kuva mu izina rya Yesu ahubwo wowe itegura ugende ugura imbuto umugore wawe utangire kumuha imbuto umwana atangire koga muri izo mbuto azavuga afite uruhu rwiza amena imana ishimwe cyane nongera ndamuhamagara ati bimeze neza nongera nkamuhamagara ati bimeze neza ariko ejo bundi ngiye kumva numva ishimwe numva ndanezerewe amena numva nk'imana yamuhaye impanga ubu afite abana b'abakobwa babiri b'impanga imana yacu ishimwe cyane imana yaramuvungiye yavuga ati mukozi w'imana nagutegera imana ishimwe cyane ahangira ati atuzukurura mfite ibyishimo ariko satani yaza kubitamo uburwayi nabwira ntubwo burwayi mu izina rya Yesu nibuveho ubu yarorohewe arimo arakira kugira ngo abone ibyiza kuko ngo abana ni umwana uturuka ku Uwiteka imbuto zinda nizo ngororano Imana yishimira Imana ishimwe cyane turimo turavuga ku rukundo urukundo Imana yadukunze amena abantu nidukiranukira Imana abantu nitwizera Imana Imana yacu ni urukundo Imana yacu yitwa ishobora byose Haleluya. Twe nidukomere ku Mana. Agakiza twaherera ubuntu. Here kugira ukatunyaga. Tube maso. Imana yacu ishimwe cyane. Tugire gute yemwe. Tube maso. Nukuri. Reka dusome mu byahishuwe 3:11. Imana ishimwe cyane. 3:11. Ngo ndaza vuba. Ngo ni Yesu bivuga. Ndaza vuba. Komeza ibyo ufite. Hatagira ugutwara ikamba ryawe hatagira ugutwara agakiza kawe komeza ibyo ufite birakwiye ko tuba amaso birakwiye ko umugore aba amaso mu rugo rwe birakwiye ko umugabo aba amaso mu rugo rwe amena Imana ishimwe cyane birakwiye ko umubyeyi aba amaso ku mwana we birakwiye ko umuyobozi we aba amaso ku gihugu haleluya birakwiye ko umuntu wese aba amaso Imana ishimwe cyane ariko uzi ukajya kubona uri umugabo uraterana ujya mu materaniro uramara icyumweru umugore wawe adashaka kumenya aho uteranira birakwiye ko umugore amara icyumweru atazi umugabo wawe ahateranira abantu dukwiriye kuba amaso birakwiye ko uhaguruka ujya gusenga abana bawe ntibasenge oya ntibasenge basenge babyica ariko basenge bahagarara iruhande rwe bavuga ati Imana ishimwe ariko asenge Imana ishimwe cyane njye nshimira umwana wanjye mwana hari igihe ahagarara ati mana mana data ubikubite hasi mu izina rya Yesu abadayimoni bakubite hasi navuga nti ariko usenge urimo uravuga Imana ariko usenge amena abantu bakwiriye gusenga kugira ngo hatagira ubanyaga ubanyaga iki icyo bafite Imana ishimwe cyane bakunze ibinzahuke bakunze ibinzahuke ndabinginze nimusenge nimuwe maso kuko iyi minsi iraruhije hatagira ubanyaga icyo mufite abantu benshi baranyazwe mama abantu benshi barimo baranyagwa ntabwo ari bose Imana iturengere Imana iturengere nta nutanyagwa ko satani agira uburiganya bwinshi satani ni umwanzi w'ibyiza haleluya hari abantu banyazwe na bibiliya itubwira amena mwitangira 3:8 tugira umugabo ngo bitaga Yuda yaranyazwe yaramanutse ngo asiga bene se aramanuka ngo asanga umunyaduramu abantu bakava mu nsengero abantu bakava ku bantu ngo aragenda aramanuka ngo arangije ngo asanga uwo munyaduramu ngo asanga afite umukobwa ngo uwo mukobwa ngo aramufata nyine ngo aramurongora urumva nyine aragiye ngo ari ngo arangije kumubyara abana batatu b'abana batatu bose baragenda ngo barapfa ariko bapfa umwe yapfuye ari umunyabyaha ngo bamwitaga Yeri undi bamwita Onani undi bamwita Shera amena ngo bose Uwiteka ntiyabishimiye amena
warangije ngo na wa mugore yashatse wa mukobwa w'umunyaduramu bamwita gashuwa na warapfa ngo warangije gupfa hita yigira inama yo kuzamuka ngo azamutse ngo aragenda ahura n'umukobwa mukobwa bamwita gatamari nawe yari yisobanukiwe amena kuko uwo mugabo Yuda yari yaramushutse ngo azamushingira umuhungu we wa gatatu ari wa bitagashere ngo ariko arangije aramunyanganye aravuga ati nta mpamvu yo kunyanganya uretse nanjye nkwereke ngo korera gakoryo ngo akora gakoryo yiyambura kuko ngo yari yaramutegereje amutegereje igihe kirekire undi yambwira ngo genda wirere mu nzu ya so ngo nta kibazo ngo nzamuguha ariko Yuda ngo agatinya ikintu kirimo kimaze abantu n'ukugira ubwoba ngo ntabwo namumushingira ngo nawe ngo je adapfa nk'uko abandi bapfuye Hallelujah. Ngo arangije ngo yaga kumumushingira umuhungu aragenda bamukuru ngo umukobwa aragije yiyambura imyambaro y'ubupfakazi aravuga ati ntibiri bukuri ngo ajya mu nzira ngo yiyambika nk'abamaraya hari abantu bazi kwiyambika nk'abamaraya kandi bari no mu nsengero amena ngo Yuda amubonye amaso arataka aravuga ngo iriya maraya niyo kwanje ngo iriya maraya mbese nayigura iki ngo aragenda arayegera ngo arayibaza ngo iyi niko yewe Imana iturengere amena ngo arayibaza ngo se ngo naguha iki kugira ngo turyamane aramubwira ngo rero ngo nge ngo none se ngura ngo ufite iki nyine ngo wama ngo nta kintu ngo rero ngo naguha nk'umwana w'ihene ariko nawe ufite ati oya wowe baburetse uransigira ibintu bitatu abaramunyaza ngo amujyanga inkoni amena ngo amunyaga umushumi amena n'impeta inkoni y'ubwami amunyaza umushumi w'ukuri amunyaza impeta y'ubutware abantu batakaje ubutware barimo baratakaza agakiza Hallelujah. Abantu barimo baratakaza agakiza. Amen. Cyose uko nanjye nakiriye agakiza 2007 ariko Imana itubabarire cyane. Nanjye ntakaza ubutware di. Kandi nari ndimo hari ukuntu Imana igukunda ngo nakumenye ntarakurema. Hari ukuntu ukizwa Imana ikabona ko yabaye iruhande rwawe ikakurengera buriya kubera ko iz'umumaro iz'uburyo uzafata Imana nibyo koko iyo nkunze Imana ngiye nkunze ikintu ngikunda gikunze. Uko niko biri. Amen. Kandi rwose niyo nabivuyemo mbivamo rwo nyine nabivuyemo mbivamo mbivuyemo ariko iyo nakunze n'ukuri ubwo nuko nyine. Amen. Ndangije ubwo nari narakiriye agakiza ariko mbijyamo nyine ntabirimo neza hari abantu babirimo batabirimo neza nseti ibirenge. Ngenda nikurikiriye umukobwa wanyiheraga igihumbi ubwa kabiri ngenda nikurikiye umugabo wampaye akazi nta gusenga nta gusoma ijambo ry'Imana mbese ntacyo mfite abantu ntacyo bafite nyine baranyazwe amena ariko ndangije hari ubwo nibwiye ndavuga nti numvishe ko Yesu gira neza numva ko ukomeye none data ndumva nshonje mpereza inote y'igihumbi njye kwigurira inshyushyu njye nuko nsenga inote y'igihumbi ujye kwigurira inshyushyu Yesu ati usabye igihumbi ni cyane Yesu usabye igihumbi mu ijwi ndi kuryumva mu mutima iti ngaho haguruka ugende kugira ngo ubone umugisha nuko uzaba wahagurutse wese ntiwahagurutse nawe wahagurutse uraza kugira ngo uzabone akazi abantu bazakabona bahagurutse amena kugira ngo ubone umugisha wawe uzabona wahagurutse hari abantu baryama bahanga Imana ese akazi kazagusanga mu cyumba uryamyemo kazagusanga kuri izo z'agatuni wirirwamo kazagusanga kuri ayo mateleviziyo wirirwamo ashwe kazagusanga kubera ko wahagurutse nanjye ndahagurutse Imana yabwiye Abraham ite kugira ngo ubone umugisha kugira ngo nkugirire neza kugira ngo nogeze izina ryawe haguruka siga umuryango wanyu n'inzu ya so uhaguruka ujye mu gihugu nzakwereka haleluya nagiye badahagurutse ndakata intuye kimihurura hari aho bita mu njamene ndazamuka kebisa ndakata munsi ambasade y'abahorandi ariko kwizera we abari kwari kwizera ko kumeze nk'ibisaza ndashye 10,000 ntuwite ntangira gushima ni ndabibonye ibintu byo wambwiye Imana itereka reka ibyo wansabye nibyo nguha wasabye 1,000 si wasabye 10,000 buriya kanwa kacu kararima karatura tujye twiyaturaho ibyiza bakunze b'inzahuke ni mwiyatureho ibyiza haleluya mwere kwiyaturaho umuvumo Imana ishimwe cyane. Amen. Ariko Imana yakigera neza kweri. Amen. Ndangije wa muntu abinyuraho akayongera agaruka amenya ko ataye amafaranga. Abinyuraho. Imana igenda umubwire ko ataye amafaranga kandi umubwire aguha 1,000 namutegetse arakiguha yewe. Ndagira amwira nti mugabo utaye amafaranga barunamye bato 10,000 arangije ni Imana kandi yambwiye ko 1,000 ati nibyo nta kibazo akiri 1,000 cyawe. Ndagira njya gukubita inshyushyu nezerewe. Ubwo ntangira kumva ko Imana ikora. Urumva ntangira gusenga. Imyaka iragenda yikubita 2012 hashira imyaka itandatu yose naravuye mu gakiza
ariko kubera ko turiho mu mbabazi z'Imana Imana irongerera ngo mbabazi z'Imana no mu rukundo no mu rukundo rwayo rwa rukundo navugaga Imana irongera insanga irongera ambwira iti mwana wanjye ndatangira usenge tangira usenge amena koko ndatangira ndayumvira ntangira gusenga irakomeza irandinda ese sinabaye muzima se iyo myaka 3 renze ko napfuye ese no rikuvuga Imana Imana rero yacu ni urukundo n'ukuri Imana ni urukundo urumva Imana itagira neza se igira neza cyane ose ntiyampaye umugore mwiza bita ishake yegoriya ose ntitwabyaye umwana mwiza bita uwasana yera amena haleluya Imana ishimwe cyane n'ejo bundi yabaye uwambiraho yigaga ku mashuri muri gardien amena byose narebye nsanga ni excellent gusa umwana w'ukose w'Imana Imana ishimwe cyane Imana iratwubahishe Imana ikubahishe kuko urayikorera we nawe kameramani Imana ikubahishe mu izina rya Yesu amena nawe yuko na Imana ikubahishe bakunze b'inzahuka Imana ibubahishe kubera ko muri abakozi b'Imana igihe mufunguye muri kumva iki kiganiro mukumva kugira neza ku Imana murimo murakorera Imana gukorera Imana ni uburyo bwinshi Imana ishimwe cyane nari nyimo ndibabwira ngo mube maso nta kindi Imana idusaba here kugira ubatwara ikamba ryanyu here kugira ubatwara agakiza kanyu Imana ishimwe cyane amena here kugira ubatwara ikamba ryanyu rero buriye kugira ngo Imana itagiye ikurengere bisaba kuyubaha no kuyigana amena Imana ishimwe cyane ukayegera Imana ishimwe cyane haleluya amena Hara Imana ishimwe cyane hari ahantu hano ni gusoma ni kangahe Samweli wa mbere ibice 30 reka duhenda duhere ku murongo wa mbere ariho dusoreza minota 30 ndumva yageze amena ngo nuko Dawidi n'ingabo ze bagera Sikulagi ku munsi wa gatatu basanga Abemeleki bateye igihugu cy'Ikusi ni Sikulagi batsinze Sikulagi bahatwitse banyaze abagore nabariyo bose abato n'abakuru ntibagira uwo bica ahubwo banyaze barigendera Dawidi n'ingabo ze bageze mu mudugudu basanga bawutwitse kandi aba bagore n'abahungu babo n'abakobwa babo banyazwe urumva kunyagwa abantu tugomba kuba maso nicyo nashakaga kuvuga amena ngo Dawidi nabo bari kumwe bahera ko batera hejuru bararira baraboroga bagezaho batakibasha kurira kandi abagore ba Dawidi bombi Ahinowamu w'Umunyayezereli na Abigayili wa Mukanabari w'i Karumeli nabo bari banyazwe amena aba Abemeleki baragiye batwika umudugudu iyo Dawidi n'ingabo ze baza kuba muri uyu mudugudu bakaba maso ntago babaraje ngo bigabize uno mudugudu uko bishakiye amena ntabwo nabo bari babaye amaso kugira ngo bagume kuri uyu mudugudu kandi aha hantu harimo abantu bakomeye harimo abagore ba Dawidi bigaragare ko harimo urugo rw'umwami niho umwami yari atuye haleluya ariko bari bagiye bisaba rero ngo bakunze ibinzahuke tugomba kuba maso ugomba kuba maso ku rugo rwawe ugomba kuba maso ku kintu cyawe kora ako kazi kawe ugomba gusenga ugomba kuba maso amena kugira ngo hatagira ukunyaga ibyawe Imana yacu ishimwe cyane amena naraye ndimo nsenga kuko nari nabwiye madame nti tufite amasengesho nibyo mbese tufite amasengesho ariko ndibuze gutaha basi nka saa saba wihangane noneho mpageze nsanga amahame ni ukuraramo amena tugomba kubahiriza amahema yaho dusengera noneho abarampamaga ati mugabo wanjye uri he ati kudataha ko nakubona yabaye maso nyine ntabwo yigeze aryama abagore bagomba kuba maso ku bagabo babo ndamubwira inti oya sheri bambwiye ko tugomba kurara ati oya ni kandi n'ejo ngusabe n'uburenganzira nzara amena ni n'ejo niko bizame ariko sheri wanjye ati ibyo bina tubwo ngubwo kurara aho ngaho ubwo urumva uzabisho ndamubwira inti Imana izadushoboza mu izina rya Yesu mbese urabona ntafite imbaraga amena Imana yacu ishimwe cyane ariko nyine yabyumvishije amena nibyo nababwiraga rero tugomba kuba maso amena kuko nutaba amaso bakagira icyo bakunyaguza ababara amena nutakaza umwana wawe akajya mu biyobyabwenge utarawe maso ngo umusengere uzababara nutakaza umugabo wawe akaguca inyuma kubera ko utamusengere uzababara buri kintu uzatakaza icyo ari cyo cyose uzababara Imana iradusaba kuba maso Imana yacu ishimwe cyane ngo arababara cyane ngo kuko abantu bavugaga nk'abenda kumutera amabuye
ngo abantu bose bari bafite agahinda, umuntu wese ababajwe n'abana be n'abahungu we n'abakobwa we, ariko Dawidi yikomeza kuwiteka Imana ye. Nimwikomeze kuwiteka Imana yanyu. Amen. Imana yacu ishimwe cyane. Amen. Nafashijwe. Twasoreza ahangaha tukazagaruka. Nukuri turabashimiye amagambo meza y'Imana tuganirije. Amen. Nakagaruka mu kindi gice n'ubuhamya n'ijambo ry'Imana. Ikumva twasoza dusengera abantu Imana ikabongera imbaraga mu bugingo. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, tugasabira abantu urubyaro. Amen. Amen. Ubwo tugiye gusabira abantu badafite urubyaro, ndetse n'abakobwa bazashaka nabo ntago ari abo kugenda ngo babe ingumba, oya, nabo nabo kubyara mu izina rya Yesu. Abo nabo turabasabira. Amen. Ikindi warumbwiye tugomba gusengera cya mbere ni kubwira abantu bakaba maso. Bakaba maso, ubwo ni ukwita ku bugingo. Amen. Nicyo cyifuzo cya kabiri cy'abantu badafite urubyaro, Imana ikarutanga muri bo. Amen. Imana yacu ishimwe cyane. Data wa twese uri mu ijuru, Mana turagushimiye ko wabanye natwe muri iki kiganiro watuyoboye, akaboko kawe kabanye natwe. None Data nyiringabo, n'ukuri turakwinginze wumve gusenga kwacu, wumve kwinginga kwacu. Data nyiringabo, muri uru rugendo turimo ni urugendo ruruhije, kuko harimo umwanzi Satani ushaka kutuyobya. Ndakwinginze Data nyiringabo, utwambike imbaraga. Waravuze ngo umwuka wera wawe nabamanukira, icyakora cyo muzahabwa imbaraga muri uru rugendo. Ndasabira abakunzi b'inzahuke ko wabambika imbaraga muri uru rugendo turimo. Ndasabira abakunda ijambo ry'Imana ko wabambika imbaraga muri uru rugendo turimo, kuko ijambo ryawe riravuga ngo hahirwa ugufitemo imbaraga, ngo hahirwa ufite mu mutima w'inzira z'i Siyoni. Izi nzira tuganamo z'i Siyoni, dukeneye imbaraga kugira ngo Data nyiringabo twere kugira igisitaza mu izina rya Yesu. Kigushya yari ihari, iyo nikubitwe hasi mu izina rya Yesu. Abakobwa bambika imbaraga, abagabo bambika imbaraga, abamama bambika imbaraga mu izina rya Yesu, abantu bambika imbaraga, abakunda ijambo ryawe ubambika imbaraga mu izina rya Yesu. Data nyiringabo, kandi ni ukuri tukweretse abantu Data nyiringabo badafite urubyaro. Mwami nyaguhora ku ngoma, rambura ikiganza cyawe ku nda yabo wongera ureme mu izina rya Yesu. Ijambo ryawe riratubwira ngo abana ni umwanda uturuka ku Uwiteka, imbuto z'inda nizo ngororano Imana yishimira. Data nyiringabo, nk'uko natwe twatwizwe tukabyarwa, Data nyiringabo, tukaba turimo tugukorera. Muri abo bantu Data nyiringabo bagiye kuvuka harimo abakozi bawe, abo Data nyiringabo babuze urubyaro, turabasengeye mu izina rya Yesu. Nibabone urubyaro, yaba urubyaro rw'abahungu n'urw'abakobwa, babone umugisha w'urubyaro mu izina rya Yesu. Turakwinginze Data nyiringabo, uberekezeho amaso yawe abari mu gihugu cy'u Rwanda, abari hanze y'u Rwanda. Data nyiringabo, abari ku mugabane wa Afurika n'abari hanze ya Afurika, ababuze urubyaro turabasengeye mu izina rya Yesu. Ubaha urubyaro. Hari abakobwa biteguye gushaka, hari abasore biteguye gushaka mu izina rya Yesu. Akaboko kawe nikabane nabo Data nyiringabo, muri izo ngo bagiye kubaka. Ubaha umugisha, umugisha w'amahoro, umugisha w'urubyaro, umugisha shawe ibyiza. Tugusabye twizeye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Si yarabacanze yarabakaranze kugira ngo mu nzima Imana hagere ukona yabaye muri aka. Wahaguruka dusenga, n'ejo bundi narahaguruka.